Ayo mafoto ubona ni ay'umugore waje gufatirwa muri hoteli yasohokanye n'undi mugabo, arimo guca inyuma umugabo we. Ni inkuru irimo gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga, aho ari kugaragara aya mafoto y'uyu mugore. Uyu mugore yashudikanye n'umugabo w'inshuti y'umugabo we, nuko bagera n'aho bafata umwanzuro wo kujya bajya gusambana. Ngo babikoze inshuro nyinshi. Gusa uyu mugabo yaje gukusanya amakuru, arayegeranya neza, aza gusanga uyu mugore we amuca inyuma n'uyu mugabo bari inshuti ye. Uyu mugabo yaje kubarya runono, abagenda inyuma gahoro gahoro kugeza binjiye muri hoteli. Bageze muri hoteli batangiye kujya mu byabo. Bagitangira kujya mu byo, bumva hanze hari rwaserera umugabo arimo guteza rwaserera, avuga ngo umugore we ari hano mu nzu kandi ari kumwe n'inshuti ye, arimo kuza kumushaka. Niko kubebera inyuma, atangira guca mu idirishya, amanukira munsi, agenda yirukanka ahunga umugabo we kugira ngo ataza kumufata. Gusa byaje kuba iby'ubusa, kuko umugabo yaje kujya kuri kamera zishinzwe kureba ibibera muri hoteli, asanga umugore we yamucitse anyuze mu idirishya, maze arirukanka. Gusa ibi bintu byakomeje kuba urujijo rukomeye cyane hagati y'uyu mugabo n'uyu mugore bakomeje gucana inyuma, dore ko bitoroshye kugeza na n'ubu hakiri intambara hagati y'inshuti ye n'uyu mugabo nyir'umugore. Ngayo nguko, abagore basigaye baca inyuma abagabo, bagakoresha amayeri yo gusimbuka etaje, dore ko yasimbukaga nk'akanyawu. Naho njye wumvaga ni Damuru, iyi ni Damo Content. Kora subscribe, kuri like, share and comment kugira ngo tubane muri aya makuru yizewe kandi agezweho.